Nongeye kubaha ikaze mwese muri iki gice cya kabiri cy'amateka y'itorero ry'Abadiventiste b'umunsi wa karindwi mu Rwanda, igice cyibanda ku mateka y'ihangwa rya Misiyoni ya Gitwe na Rwankeri. Mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na makumyabiri, Moniye yagiye i Remera Rukoma, ahatangiza amashuri yigisha n'amahame shingiro y'itorero ry'Abadiventiste b'umunsi wa karindwi. Ibi kandi byakorwaga na mugenzi we Derove, batoza abantu kuruhuka isabato, kureka inzoga n'itabi no gutanga kimwe mu icumi cyo gukora umurimo w'Imana. Ikirinda, Derove yatangiye gusana amazu ya za Misiyoni, kubaka amashuri no gutera ibiti byera imbuto ziribwa n'ibyo kubakisha. Hashize amezi make, aho haje gusubizwa Abaprotestani kuko bari bagarutse. Nuko bibaka wa mugani w'ikinyarwanda ngo iyo nyiri umuringa aje utega akaboko. Ikaze nanone, nitwa Sami Celestin. Igitwe ni ahantu hazwi muri uru Rwanda mu mateka y'itorero ry'Abadiventiste, cyane ko hanaje gushingwa Misiyoni, imwe mu zabanje hano mu Rwanda. Reka twanzike tureba amateka y'ihangwa ry'iyi Misiyoni. Bamaze kubona ko ari ngombwa gushaka ahandi bashyira Misiyoni, nyuma yo gusubiza von der Hayden bitaga amapfundizo barimo ze, Derove n'abantu be barahagurutse bagenda batazi iyo bagana. Mu nzira iva Ikirindu ry'i Nyanza barakomeje baraharara, ndetse banahahurira na Rezida w'u Rwanda. Bukeye bajya i Gitwe hajya kwegera mu nkomero, baranahakambika, banoza umugambi wo kuhubaka Misiyoni. Aho i Gitwe hari ahantu abantu bazanaga imirambo y'ababo bakayiharambika ikaribwa n'impyisi n'ingunzu. Amateka avuga ko umwami Mibambwe Sekarongoro yigeze kuhagera avuye mu Kinyaga. Imvura iramutungura abura aho yayugama, maze arahindukira ku gasozi arakavuma, abantu bose baragahunga. Nyuma yaho nta giti cyongeye kuhamera, haza kwitwa Gitwe kubera uduhanga tw'abantu twari tuhuzuye. Derove ntiyigeze agira ubwoba bw'iyo mivumo, ahubwo yaravuze ati, aha niho Imana yaduteguriye gushyira Misiyoni, kandi aka gasozi kazahinduka agasozi k'imigisha. Kuhabonera uburenganzira bwa leta ntibyagoranye. Tariki ya 31 Mutarama 1921 nibwo hashyizwe ihema rya Derove aho i Gitwe, aherekejwe n'abizera barimo Lazaro Miruho n'umuryango we, Mose Segatwa n'umugore we, Samuel Karekezi wari ukiri ingaragu, Eri Nkengabagoyi, Yohana Munyampundu na Jonathan Karisimbi. Yatangiye ibikorwa byo kubaka inzu ya Misiyoni akoresheje imigano n'ibiti byavaga Ikirinda. Iyo nzu yari ifite metero 20 ku 10, ayubaka mu minsi 40 akabifatanya no kubwiriza ubutumwa. Muri iki gihe Derove yari muri ibyo bikorwa, Moniye nawe yari mu mirimo ikomeye i Remera Rukoma, kugeza igihe Misiyoni zasubirijwe ba nyirazo biba ngombwa ko ayitanga. Yerekeje mu gice cy'iburasirazuba mu Buganza, akora umurimo afatanyije na Mata wari waraturutse mu gihugu cya Kenya, ariko nyuma y'igihe gito uza gukomwa mu nkokora nuko aho bashakaga gushyira Misiyoni haje umushinga wo kwanyuza umuhanda wa gari ya moshi, biba ngombwa ko bahava bakajya gushaka ahandi. Derove yasanze bagenzi be babiri tumaze kuvuga haruguru mu Buganza, bafatanya urugendo berekeza y'Ibirunga mu majyaruguru y'u Rwanda. Bageze Ikibari bashaka kuhacumbika, ariko abantu baho barabamenesha bagenda batareba inyuma. Barakomeje bagera i Rwaza, basanga padiri yarashinze ibirindiro. Bambuka Mukungwa bazamuka Mpenge bagera mu Murera wa Nyange, amakoro n'ubutaka bwaho budafite ibumba n'amazi birabatonda. Bavuye aho munsi y'Ibirunga barakomeza baragenda, bageze mu Rwankeri ku gasozi kitwa Rwamikeri barahashima kuko hari amazi n'ibumba bifuzaga. Ako kanya baratuye, banafata icyemezo cyo kwashinga Misiyoni. Ijoro rya mbere ntiryabaguye neza kuko ryarimo imvura yiganjemo umuyaga wanatwaye amahema yabo. Abaza aka gace ni mu karere ka Nyabihu, ni ahantu harangwa n'imbeho nyinshi. Derove wari waje aherekeje Moniye yasubiye i Gitwe, maze mu minsi mike uyu bitaga Munyeri nawe asubira mu Buganza kujya guhambira utwe ngo ature kuri Misiyoni ya Rwankeri. Ahinga mu cya 1922, Moniye yararwaye cyane, maze kuko Derove yabasuraga kenshi, amwohereza iwabo mu Busuwisi ngo yivuze, anashaka undi mugore. Twibukiranye ko uwa mbere yari yarapfuye bitewe no kugira ibibazo nyuma yo kubyara ka gahinja karezwe n'umuryango wa Derove. Amaze gukira rero, yagarutse yarashatse undi mugore witwaga Olga Pavlov.
Mu 1922 nibwo misiyoni yahanzwe, ivuriro rihari na magingo n'ubu ritangira gukora mu 1923. Mu 1924 Yohana Ruvugihomvu na Petero Rukanguranjunga barabatijwe. Aba banyarwanda babaye abakozi ba mbere bafashije ababimbuzi kubwiriza ubutumwa bwiza. Bari baravanye na Munyeri Remera Rukoma, kandi kuri bo haje kwiyongeraho abandi, maze umuriro wari umaze gukongeza ukomeza kwaka. Nta wabura kuvuga ko kandi mu 1925 aribwo Mariya Nyirabigwagwa, umubyeyi umugore wa mbere yabatijwe. Icyo gihe ntibyari byoroshye kubona abategarugori bitabira ibintu by'inzaduka nk'amadini. Mu gice gikurikira tuzabagezaho ihanga rya misiyoni ya Ngoma, kwaguka kwa Gitwe, ivuka rya za firidi zitandukanye ziriho na n'ubu, uko Union y'u Rwanda yavutse n'aho ihagaze kugeza ubu ngubu. Mukomeze kugira ishya n'ihirwe, mpagarike n'ubugingo. Nitwa Sami Celestine.